Drama Grand Prix biracamo. Njye no mu muhanga mwana. Ndabona Mu ukeye. muhanga bya hatari. Ndabona ukeye, ndabona uryoshye wakeye. Umwana afite umwana ageze mu wa mbere mwana, ntandi ntajya yimuka, abandi barimuka bamusiga mu wa mbere, ni ukubera iki? Njye buriya njye narakubwiye ngo kiriya cyana ubundi mu minsi kiga njye nabona gutsindwa mwana. Ntabwo tumeze kimwe njye mwana, njye nari umuhanga kuva mu wa mbere kugera mu wa kangahe, njye ndi Ese umuhanga. Tugereranyije wiga ubundi wabaga uwa kangahe? Nagera nazaga mu wa mbere, mu wa kabiri, hafi aho ngaho. Akareka, wabaga uwa nyuma rwose. Wapi. Genda kuza wabaga uwa nyuma, bo bahamagare wumve. Afisa. Shamani, hamagara uwo mukobwa wawe mwana. Afisa. Karame! Ndagushaka. Tuzaza Mariye. Ari hariya mu gikari. Muhamagara aze ndamushaka. Muhamagare vuba vuba, reba n'ubu ngubu amasaha n'abageze uriya nta Muhamagare mwana. Wahamagaye ngushakire. Nyine umuhamagare ngende ndabashaka, icyo nshaka ko mbaganirizaho. Fabu! Eh, Fabu! Uzi impamvu nguhamagaye se? Ubundi kuki wiga ugashyira mu wa mbere, ni uko witwa ishuri? Gusa papa ari kuri inshuro. Eh? Kuri inshuro. Njye ndishyura umunsi ngo wige. Ntabwo waba utanishyura Mbese kuri ko abandi n'icyo bana umenye bishyura kuri. ubwenge. Ako sha, icyana cyane nta n'umuco kigira, wacyana we naje ndi toto wanga no kunsuza hanze. Usibye gusuza ngenda kuza wazaza urebe nawe niba gusuza njyewe ntabwo gusuza ndakuza. Icyana menya nta n'umuco kigira. Gusa ngenda gusuza ndakuza wambe siro. Aha singiye gupfa nishwe n'icyana kingana n'aka cyenda. Njyewe ntabwo nagusuza wambe siro, ujye ureba abandi mungana wenda bo nibo bagusuza. Mani mbese ire ni yawe cyane. Mwese mushiki wawe wa mbere. Ntabwo mbizi ariko. Wowe icyo utabizi mbana kuri ishuri ngo wige. None se waba utandirira kuri ubundi ubwenge bumenya gute? Mbese mu wa mbere wagiye he? Cyagusize mu wa mbere wananiranye abaseka ngo urukene nayo nkubaze kuki umenya ubwenge, musaza wawe ari he? Papa nawe rwose aransetse. Sasa wibagiwe. Nakurikije mu bwenge, ntabwo nzi ko mbere ari icyaro. Nonese uyu nguyu niwe wankurikije ra ko nzi ko nanjye mbere nari umuhanga. Uribagiwe ko mbere wari ikiraro. Reka ibyo rero ntabwo nari ikirara njyewe, my gang, ntabwo nari ikirara njyewe. Yanjye Kera bari banzireka. mama. Nakurikije mama, njye ntabwo nagukurikije. Kuki uyu nguyu wananiranye? Ubwo nyine Aheze mu wa mbere. yaragukurikije. Wese agarukiye mu makangahe? Njyewe nagarukiye mu wa gatandatu. Sure. Amashuri amakuru ariya makuru Mama muri ntabwo kaminuza. yatubwiye ko yagarukiye mu wa gatanu. Yarababeshye. Wowe nuva warakurikije nyoko, igire mu kazi kawe sigarane n'uyu nguyu. Yagiye nyine. Se wa cyane ufashe iki kugira umenye ubwenge nk'abandi? Gusa igihe nshakira abarimu cyangwa njyewe yo nkomeza merekeza ishuri n'ubundi. Amushakire nyine abarimu kugira umenye ubwenge nk'abandi. Niko bimeze, bitari ibyo ngibyo njye nzaza merekeza ishuri. Reka. Cyangwa njyewe. Ntabwo ibyo ngibyo nakubyariye mwana. Ubundi bakuzaniye abarimu wakemera kwiga wa cyana? Rimwe na rimwe nabyemera, natanu nabyemera. Iki ni icyaha. Reka tumushakire abarimu nyine bamushyire ku murongo, bamuhe ubwenge nk'abandi. Ariko Garaferi- Agaheze mu wa mbere ubyibuka. Rimwe na rimwe nazaza njyemo neza. Njye mfite hano nimero z'abarimu inshuti yanjye tuziranye, bazi kwigira. Ehe, barabizi neza. Barabizi neza rwose. Bahamagara ikindi kibazo kiba kirashyanye kizahera mu wa mbere kimuke nk'abandi. Hanze Bahamagare baguhamagara vuba vuba. nanjye urangurira cyane. Wowe bahamagare. Nimuhamagara njyewe Bahamagare. nibyemere, nimuhamagara njyewe nibyemere. Sha nanjye ka ndebe ko nayabakuramo, ndebe mfitiye akazi ko kwigisha kandi ndabizi ko mutize. Muri ready? Ndimo muri ready, nimunsanga hano inyuma y'ishusho. We munsange mani mwiruka, njyewe ntabwo ari ibya ba buraga, ariko namwe muragura akantu, ndabizi ko mutize. Nimuze n'umwana wa garafure n'icyana kiriya kidebe, niyo mwakibwira ibintu ntabwo cyakora. Mubanguke mayinari mugure n'akantu ariko za bayi.